Gato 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 boss. Aho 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 aho. Aho. Okay. Oh, chérie. Welcome back in your home. Wow. Neza neza. Oh, chérie. Ya envelope ntabwo tuyibagiriwe kuri supermarket. Salamu salamu. Afande. Murakomeye. Uraho. Afande se shaho. Ibyo ngibyo ko umuntu aba yabishyize iyo ngiyo. Amakuru. Nabaye businessman ibya afande ngo nabaye. Amakuru se. Amakuru ni meza. Ariko sha ubu urarebye ubona njye nabyuka nyuma zo kuzuza ibifu by'abatindi. Shaka dukeya two kurya. Dukeya. Duke. Ariko wabonye icyapa cya resitora. Ntabwo nambarana nawe. Please leave me alone. Sinzongera kukubona wanyambariye umwenda. Nzaza n'amaroni. Toka kuri wa muginga we. Nzongera gusanga hari ikintu cyanjye wambaye. Nibwo uzamenya ko nta buranga ngira. Nibwo uzamenya ko uri umukozi wanjye. Okay? Mva amaso ugenda. Jyana iyo ngofero uyambare uyigumane. Nzagira ikindi kintu cyanjye nongera kugusanga. Nzakwereka. Toka! Toka wa muginga we. We! Soni. Toko kijyana n'ibikabutura bibi. Ako mwana. Ibi ni ibibazo kabisa. Nzagira ibibazo byanjye by'ubuzima nibereyemo. Ngire icyerekezo ndimo kidashobotse. Ngira n'umukozi udashobotse. Salamu salamu. Afande. Murakomeye. Uraho. Afande se shaho. Ibyo ngibyo ko umuntu aba yabishyize iyo ngiyo. Amakuru. Nabaye businessman ibya afande ngo nabaye. Amakuru se. Amakuru ni meza. Ariko nkibaza impamvu ibyo byukana imyakumba myumva kare. Bamfungurira. Bagufungurira. Ariko sha ubu urarebye ubona njye nabyuka nyuma zo kuzuza ibifu by'abatindi. Shaka dukeya two kurya. Dukeya. Duke. Ariko wabonye icyapa cya resitora. Nonera umwaku mada, nonera umwaku. Ahubwo sindi. Waruganda se nana kenda wama. Akenda. Akenda. Urabona hari umuntu hano wakambara imyenda nk'iyo yameze nk'ibyapa. Abantu ba hano bose. Kuma mada. Wowe umwenda nta mwenda wa hano wo kugenda habatinda abantu basabiriza we. Abantu bagenda basabiriza. Umwenda. Amakuru ni meza. Komera cyane. Niko ye. Uriya ni umureko defense wasize hariya ni umunyerondo afite amahanira. Akadogo wanyeze. Akadogo se uko mbonye ari neza neza wagira ngo ni wazerendo neza neza. Uriya yitwa Mvuye kure. Ese umukozi nk'uri uramushobora? Ndamushobora ariko n'umwana mwiza boy. Kare. Maravuga nabi ntazi kwakira abantu azi gutanga keya nyine umuntu uje gusura undi. Abavugana igitsura ikinyamenyo si umuntu. Buriya ntabwo kuzi, buriya ntabwo yakumenya. Ahubwo ubundi ntabwo yaguteye amagambo. Wagiye kure amagambo gusa. Yabakomanda ahubwo yaranyije. Ahubwo se wazishakira abakobwa ashaka ro muri kigero wese badirana discipline. Oya. Urumva kozana umukozi w'umukobwa ndi umugabo. Kamaye murumva. Ntabwo neza. Amakuru se? Abasawa kabisa. Wari kugiye birantunga singiye kubeshya. Cyangwa umukozi gura ntabwo namugumana mu rugo pe. Yariya. Nje gusura muri inshuti yanyu umwana muri akanyakira nka wundi. Yariya na no se ibyo by'iki gihe se shaho nibyo byeze. Buriya arakubaha koko. Aranyubaha. Akora n'akazi ke neza vraiment. Nuko gusagira turiya tuntu kutugambo tugira utuntu turi aho ngaho. So reka tubye tubyihorere. Wageze mu Rwanda ryari se shaho? Nk'icyumweru. Nibwo naje indege. Ndavuga rero umujama wanjye kajye kumusura. Umuntu yigobotoye biriya bintu byo mu makosi n'ikindi umuntu ahoraga ari kuri mucaka, ubu ngubu ni ukurya inkoko ukaryama ikayishyira imbere. Nanjye ndaho nyine naho umeze neza. Ndaho ndimo ndamenyera uyu mujyi w'icyaro hano. Ntabwo byoroshye ariko ni sawa kabisa, naho umeze neza wa mu nzu nziza. Cyaro no mu no mu cyaro. Akareka. Dore rero utandangira ngo umenye neza. Ariko uzayoba neza rwose. Oya, hano na iwacu ntabwo hayobekanye kubera ibigo by'amashuri duturanye, nani hafi y'ikibuga cy'indege. Wowe niwe wabaza umumotari uti ku ishuri niyo yatamenye. Cyabaye ndaho rero. Sha ewa ndishimye kabisa kukwakira rero. Sorakira se ntabwo nanjye mba ndi kuguruka. Dufite inama z'abayobozi bo mu dukorana muri za business iyo ngiyo. Navuze reka nsibwe nkurebe menye n'amakuru yawe. Sha ndaho. Ubu wabonye icyo gukora se? Sha ntabwo ndatangira kugira ibyo nkora. Urumva nyine ndacyabayeho kuri yo. Cyabaye muri buriya buzima nyine ntabwo byoroshye ariko ndimo ndahasoringa. Mbega surprise baby. Oh. Wari umeze neza. Ari meze neza. Ibituro byateraga. Surprise nziza cyane. Neza. Umutima wanjye wari uri gutera cyane. Cyane. Numvaga n'amahoro mfite. Ego. Narakubona. Shi numva ntago bizi ngero no numvaga ngukumbuye moya. Shiri rero urumva. Ubwo ari umuntu uhari ariko ntabikaze no mu mwana twigana. Urumva nyine twakigira muri gahunda zacu. Ufite security ihagije kugira ngo naza kubihirwa. Babe Brands, ku mugabo nawe uhari itsuke umva ni ibintu byoroshye. Ikintu mukundira ni kimwe. Cyakoze umakaya nkabikunda. Yego cyane. Ariko ibiturogoye naka kanya ndashaka kubikwibagiza. Yego sheri, uru wanjye niwe wa mbere tusare rero tugende. None se ariko gusa wambaye neza. Bedushe urabona ko nanakwiteguye. Aha hantu cyakoze. Urabona ute? Sheri niwe wanjye. Urabizi urukundo ku kintu ukuntu rumera. Iyo abantu bari gufiringana original babikora neza cyane. Niwe mukobwa ku isi nabashije kubona umeze neza gutya. Urabona bimaze koga nakwiteguye kabisa niwe wanjye. Ntabwo ngutesha agaciro. Okay be tujye mu nzu naribi nta kibazo. Hari security ihagije. Hari security. Mfite umwanya ndakanze nkuvura amavunane. Okay thank you. Si byiza guterurwa n'umusore mwiza nkanjye. Ni sawa sheri. Bayo. Gato boss. Aho. Aho. Okay. Oh, Sheri. Welcome back in your home. Wow. Neza neza. Oh, Sheri. Ya envelope ntabwo tuyibagiriwe kuri supermarket. Siko tubibagiwe. Okay. Reka turamuhamagara Ayiza. Sibyo? Turamuhamagara Ayiza. Sibyo? Nta kibazo. Gumamo. Boss, gahunda bari gahunda. Yewe mfite kuri boss. Karibu boss. Amahoro boss. Ariko amagambo yawe no mbona agashirisha. Buriya amagambo ni motivation yo koza imodoka vuba vuba. Ibintu aba ari amahoro. Akira urahita woza imodoka. Uyu munsi rero. De imodoka buno ubu biba byarabaye. None se mu ibuta harimo ibintu rwose. Nta bintu madamu mabujaza. Bose ntabwo wari uzi ko hano haje b'abapapa benshi, harimo abantu b'abapapa ariko buriya iyo ndi hano mama mbikurikirana ugize ngo ufite akazi kenshi ushobora kuzashaka izindi mbwa nk'icumi zimwe zifite amakare amwe yatanje, uretse ko nta n'icyo batwaye kubera ko buri mwana rimwe banyuzamo akaguha n'amafaranga ku buryo ushobora. Ndakubaza uriya mugabo ni uwahe usohoka? Nubwo ni umugabo w'umushyitsi nyine. Ntabwo nakubujije kwinjiza abantu n'urwa mu rugo. Oya ariko ntabwo yinjiye aha, yinjiyemo hano handi imbere yaha, ariko byose ni kimwe kuko agenda areba gutya kushobora gusohoka bakiginga. Ako boss iyo nkuru aba ari danje. Thank you.